Okay ya Peak Production ngi gahunda yaje kuba yakurwa bagenzi ari inkuru ivuye muri Bibiliya iyo bire yaje gahindura isi yacu ariko byakozwe kugira bizaguma ari ukuri kw'icyo gitabo. Aha niyo mateka tugiye kuba twatangira. Iri ni isezerano rya kera rya Bibiliya. Imana yaremye isi irema n'ijuru. Kuri uwo nguwo dukesha byose ari Imana yaturemye. Abo ni abayobozi mujye mwubaha abaturanyi bayo cyo kimwe nk'uko namwe mwiyubaha. Ubushake bw'Imana buri mu ijuru nk'uko buri no ku isi. Imana yaduhaye imbaraga iduha buri kimwe cyose. Abo ni abayobozi bakomakomeye Bibiliya ngo yagiye ihindura. Aya ni amateka ategeza yabashe kuba yavuga igihe kirekire, ariyo mateka akomeje kugenda nanahindura iyi si yacu turiho. Akaba ari umurongo mwiza cyane ariko wibanga nanone ugaragara babandi ngo bawizereramo. Turatangiye. Iyo ni filime yiswe ngo iki? Yiswe Bibiliya. Imana yarambwiye ngo nubake inkuge. Imana yaramenyeshe irambwira ngo nubake inkuge. Imana izatujyana iwacu hashyashya ku butaka bwacu bw'isezerano. Uwo ni Aburahamu. Urinde. Amazina yanjye nitwa Moses. Imana yanyohereje ngo nze ndekura abantu bayo. Imana yadukuye muri Egiputa ikatuzana hano, yaduhaye isezerano ry'ubutaka bwacu. Dawudi ugiye kuzahagararira mu by'ukuri ubwoko bw'Imana kuri iyi si. Abantu bose muri Sodoma na Gomora, Imana iri kumwe nanjye Sawuli. Amateka yayo ya iyi Bibiliya tuma tumenya ngo turi bande, imyanzuro dufata, uburyo tubaho, uburyo dukunda, uburyo tubabara duhangayika. Imana yaremye isi n'ijuru. Imana yaremye isi n'ijuru ikaturemera inyanja. Mana duha inzira dutambuke ducike Firawuni, ducike Farawo muri Egiputa, tujye ku butaka bwacu bw'isezerano. Birongeye birabaye. Komeze mwikarume. Ngende umwami yitwaga Nebukadineza. Umwami Nebukadineza. Imana iri kumwe natwe. Daniel mu rwobo rw'intare. Ni isezerano rya kera ndetse rigenda rigahura n'isezerano ry'ubu ari ryo rishyashya. Uyu mwana wawe agiye kuzaba umwami w'abantu be. Yitwa Yesu. Ngo yitwa Yesu. Izina rye yitwa Yesu. Ni umwana wa Mariya ndetse na Yosefu. Numvise ngo hari ikibazo abantu bari kugenda. Bavuze ngo ni intumwa. Abandi batangiye kumwita ngo ni Mesiya. Hari uzaza abatiza bitari ubu buryo agiye mbatizamo, atanga inzira y'ukuri n'ubugingo. Tugiye gukora iki? Tugiye guhindura isi. Mariya ari hano, uwo ninduje. Yagarutse, Yesu ni muzima. Kuri aba bose bumva neza ko ari abakene bagakorera Imana, bamenye neza ko Imana izabaho ubwami bw'ijuru. Niba uri Mesiya ariwe watoranyijwe, igihe kizagera ngende. Mwese mugiye kuba mwagabarirwa binyuze muri jye, igihe mweru barimo. Ibaze uwo mwami uje akaza ari ku ndogobe. Niba hari ikibazo gikomeye, ndaza kurekura uriya munyabyaha uyu nguyu bagiye kumuhabamba. Niba hari ikibazo gihari, ararekura umunyabyaha kabuhariwe bagiye kubambuye wigize umwami. Ngo yari yigize umwami. Izo ni incamake z'isezerano rishya ndetse n'isezerano rya kera. Turatangiye. Uyu ni Peak Production. Babandi bakunda gukurikira bagakunda kumenya. Turatangiye nuko bitangira. Mwitangiro ry'isi Imana yaremye byose birema ari ijuru. Imana iravuga iti reka habeho urumuri. Muri rwa rumuri hongere habemo n'urundi rwererano rw'ivanze n'urwa rumuri. hanyuma
the water and the sky. Imana yatandukanyije inyanja ndetse n'ibirere, irangije iremana none ubutaka ibukuye mu nyanja, itandukanye inyanja ndetse n'ubutaka. Then hanyuma he covered the land with trees, ubutaka ibushyiraho ibimera, plants, ibushyiraho ibimera. Then he filled the world. Hanyuma Imana isi yose yishyiraho ibigomba kwijyaho, iravuga ngo reka habeho ibiremwa byo mu nyanja, Of the air, habeho ibiremwa byo mu kirere, and all the creatures of the ground. habeho n'ibiremwa byose byo ku butaka. And then Hanyuma nyuma y'ibyo byose Imana us, iraturema. Bana b'abantu murajye mwumva ko twaremwe nyuma y'ibindi biremwa. Imana yaraturemye to live kugira ngo tubeho nice, nk'abari muri paradizo, until kugeza igihe Adam and Eve disobeyed Adamu na Eva baje kuba basuzugura itegeko ry'Imana, and ate the forbidden fruit. barya imbuto yabujijwe kuba yaribwa. Bari imbuto Imana yabujije kurya. With one choice, Kubera uko guhitamo kwabo kumwe kutabaye kwiza, and evil. ikibi cyarabaziye. Since then, Kuva nyuma y'icyo gihe, kuva Gahini yakwica Abeli, has seemed too much. Imana yabonye neza ko abana b'abantu bafitemo ikibi muri bo kimaze kuba cyababana cyinshi. Ubwo haje kuba habaho nanone ko Imana yaje kuba yarimbura abantu ba mbere babayeho ku bw'intumwa Nowa. Imana yaje gutegeka Nowa Wrong decisions. kugira ngo yubake inkuge. This is happening. Ibi birimo biraba nk'uko Imana yabivuze. This is happening. Creator decided to cleanse. Umuremyi wacu yari yatoranyije neza ko ariko bigomba kuba byagenda. Our creator decided. Ni kuvuga umuremyi yari yatoranyije ko ariko bigomba kuba byagenda. To build a boat. Yarambwiye ngo nzubaka ino nkuge, ariyo nkuge muzahungiramo. A boat to save our family. And all Iyi nkuge izadukiza twebwe igakiza n'inyamaswa zose zitakoze icyaha na kimwe, other living creature n'ibindi biremwa byose biriho, would and die. others living creatures. Aho hari ku bwa Nowa ariryo sezerano ryabayeho, ariryo sezerano rya kera. Bantu rero, ku bantu bakeneye kumenya amateka, intumwa Nowa yabayeho imyaka 999. Ibura umwaka umwe ngo yuzuze imyaka 1000. Yabayeho imyaka yose ari kwigisha ijambo ry'Imana gusa, kurinda igihe Imana yaje kuba yarimburira ubwami icyo gihe isi yari iriho muri icyo gihe, kubera ko abantu bose bari baranze kumvira Imana. Imana icyo gihe yarimbuye isi, iyirimbuza umwuzure. Rero guhera uno munsi mutangire musenge, umenye ngo Imana ni iki, kubera ko none isi izaza mujya mwumva wa muriro bita Jahanama, zaba ari umuriro none ntago azaba ari amazi. Imana izarimbura isi ikoresheje noneho umuriro. Mu gihe cya Nowa haragiye harashira ku buryo nta biremwa bindi byabaye uretse ibiremwa byari byarahungiye mu nkuge. It's a new beginning for Noah's descendants, Nyuma y'icyo gihe cya Nowa nanone haje kuba habaho irindi tangiro rishyashya between God and humanity. hagati y'Imana ndetse n'abandi bantu babashe kuba babaho. Faith in an all-powerful creator is being born. Icyizere ku mbaraga y'akataraboneka, ku mbaraga z'akataraboneka zavuye ku Mana cyari gitangiye kuba cyakongera kugaruka. One man must hear God's voice. Ariko hagombaga kuba hariho umuntu umwe wagomba kuzajya yumva ijwi ry'Imana kugira ngo ajye abwira abantu b'Imana ko ari Imana yabaremye. Turatangiye. Ugeni Peak Production. Leave your home and go. Aburahamu, Will give to you and your offspring. vi wawe ugenda, Imana iguhaye ubundi butaka bw'isezerano butari ubwuriho. I will make you a father of many nations. Aburahamu, nzakugira umubyeyi w'amoko yose y'isi. Stars.
all the peoples on earth abantu bose bo ku isi through you. bazabaho, abenshi bazakomoka kuri wowe, bazarya bikomotse kuri wowe. Sara mugore wanjye, Imana yamvugishije. Ngira hino nkubwire, ngwino tujyane. Imana yamvugishije. Loti mwishwa wanjye Aburahamu, Imana igiye kutujyana iwacu hashyashya, ariko dusanzwe dufite iwacu. Tugiye kuba twajya kure y'umujyi, tujya ahandi hashyashya, aho abana bacu bazajya. Ntabwo uzigera ubyara, ariko nta n'abana muzigera mugira. Yasezeranyije intumwa, yasezeranyije umuntu igiye gutuma ari jyewe kizama byose. Loti, Imana yamvugishije, yampaye isezerano ryayo. Munyizere Sara, nyizera mugore wanjye Sara, Imana yamvugishije. Loti yari mwishwa wa Aburahamu. Loti, turi kumwe kuri uru rugendo. Imana iratugeza ku butaka bwo abantu twakwibazaho, butaka twashatse imyaka yose. Yari bahaye ubundi butaka bushyashya. Loti girebye umufasha we, yiyunga abagenzi kuri nyirarume, no kuvuga ni niece, my nephews, nuvuga nephew ni umwishywa w'umuntu. Yari niece kuri Aburahamu. Bari bagiye kuri bwa butaka bw'isezerano Imana yasezeranyije Aburahamu. Driven by the belief that he will father a great nation. Aburahamu kubera kwizera neza ko agomba kuzaba umubyeyi w'amoko atandukanye, By God. kandi yari amaze kuba abyemerwa n'Imana. Yafashe urugendo, ari mu nzira ajya kuri bwa butaka bwe bw'isezerano. Abatangiye kurwana muri ya nzira bari ku rugendo. Tugomba kugenda ukabwira Aburahamu ibyo twe twahisemo. Abantu be baragira ngo batuyobore. Imana yatwisezeranyije ubutaka bwo kugabana, ntabwo yatuzanira ubutaka bwo kwiharira. Abraham, there just isn't enough land. Aburahamu, There are too many of us. turi benshi, ubwo butaka ntabwo bwaduhaza. In a God we cannot see. Noneho kubera Imana ntabwo twabona. It's time we go our separate ways. Igihe kirageze ngo dutandukane, jya kuri ubwo butaka bwa natwe tugume ku bwacu. Stay and starve Tugomba ariko kugumana. and watch our men kill each other over a blade. Abantu bacu batangiye kugenda bicana kubera ubuto bw'ubutaka. Aburahamu, Uncle, marume, we're leaving. twe turagiye. Very well. Byiza, Where do you want to go? mugiye kujya hehe noneho? It's just closer to Sodom. Sodom. Igihe tugiye kuba twajya mu by'ukuri i Sodoma. Mwibuke Sodoma na Gomora yaravuzwe. Bagiye kujya mu butaka bwitwa Sodoma. With no children of his own, Abraham's nephew Lot is the closest thing he has to him. Akimara kuba yabona nta kundi byagenda, umwishwa we Loti ni muntu wenyine bari basatiranye wari umuryango we. Yaremera mureka aragenda. Mana yanjye, ibyo nabangiye kuba mu byazamarira iki umwishwa wanjye adahari? Feed my own family. Kuba ubwanjye nashobora kuba nayobora umuryango wanjye, ngo butaka nzajyamo buzamarira iki? Nzaba umubyeyi w'amoko yose y'isi, umuryango wanjye gute wananiye? Ni Aburahamu. Barakwereka nyuma y'umwaka umwe, Aburahamu yari amaze kuba yamenyera bwa butaka yari arimo, ariko ataragera kuri bwa butaka bw'isezerano. Quickly, help him! It's one of us! Samuel! Hurry! Mugire vava mwokagira Imana mwe. Uriya numwe muri ba basore bari bajyanye n'umwishwa wanjye Loti. What happened? We didn't stand a chance. Ntabwo twigeze tugira amahirwe. And Lot? Loti umwishwa wanjye Taken prisoner.
yafashwe nk'imbohe, been taken a prisoner. Tend to him. Aburahamu akimara kuba yakumva neza ko Loti umwishywa we yafashwe nk'imbohe, We have some trained men. Abraham, mfite abasore bamaze kuba batozwa Aburahamu. I told them to trust in God. I made Lot. Narababwiye ngo bizere mu Mana. us. They had their pick of the land. It was Baragiye baradusiga, urajya kubashakaho iki? Ngabo We have to help them. tugomba kubafasha. Sara, God will take care of it. kandi Imana iraza kubyitaho. Aburahamu yasezeye umugore we Sara, yaragiye kuba ajya gufasha bagenzi umwishywa we Loti. Uko yakaje gufasha umwishywa we Loti, baje mu ijoro. Yari yatoranyije abasore b'inkorokoro ngo baze kumufasha kuba yakiza umwishywa we Loti. Loti ahantu ari ndetse n'umufasha we bari bafashwe. Aburahamu yaraje. Iri ni isezerano rya kera twahereyeho kugira ngo tubageze no ku isezerano rishyashya. Aburahamu yarebye ibyo bari gukorera umugore umufasha wa Loti, Trust in God! abwira abo bari bazanye ngo mwizerere mu Mana, byose birashoboka. Trust in God. Akimara kuba yagera aho yaraje kuba yabohora Loti ndetse n'umufasha we Aburahamu. Lot. Loti, Lot. Loti, oh Loti, yakundaga Loti byakataraboneka. So few of us against so many. Benshi muri twebwe, bake muri twebwe nanone twarwanyije benshi mu bari babafashe. We're carrying on to Sodom. Twe turacyakomeza urugendo tugiye Sodoma. Bari bagiye Sodoma. Loti, We must stay together. tugomba kugumana Loti. Oya. Oya marume, ntago tugomba kugumana. We can't. Ntago twagumana, we can't. We have to carry on. Tugomba gukomeza urugendo rwacu tukajya i Sodoma. Bari bagiye Sodoma. Niho bita Sodoma. Let's go. Aburahamu bwari ubwa kabiri yumvaga neza ko yari atarakura icyizere ku mwishywa we Loti, yumva neza ariko Loti yahindura umutima bakajyana na Aburahamu ku butaka bw'isezerano bwa Isiraheli. Nyuma y'umudamu we Sara, nta wundi muryango Aburahamu yagiraga atari Loti umwishywa we. Abraham, Aburahamu we, come inside. injira mu nzu Aburahamu we. Yararaga asenga. Abraham, Aburahamu, All of them. Count them. Abraham, Mana barinde bose. Yararaga asenga Imana ngo irinde umuryango we. Our Creator. Mana muremye, The stars. waremye inyenyeri. Us as many descendants. Aburahamu rekera. Inherit our land. He has promised. Imana yaduhaye isezerano. I won't.
You will. ko tuzagira umwana ntabwo nzigera ngira umwana. It's too late for me. Igihe cyararenze igihe ntabwo nabyara. Aburahamu ko yasengeraga umuryango we ni nako yasengeraga umugore we Sara ngo azagira umwana. Ahubwo ajya sinabyara ariko uriya yabyara. The servant girl. Uriya mukobwa uduhereza nubwo yari umukobwa w'umucakara ngo yabyara ariko we ntiyabyara. No. Hoya Sara umugabo wanjye nkunda uriya yabyara. Yes. Genda byemeye nk'umugore mukuru, genda nawe turebe ko twagira umwana. Ni kuvuga uriya yemeye ko bagira umwana ariko umwana akaza avuye ku mugore, ku mukobwa wari umucakara, wari umufasha, ufashaga abagenzi kwa Aburahamu, the servant girl. Ariko uyu ngo igihe cyo kubyara yumvaga cyararenze. Aya ni amateka kandi amateka uko muzi amateka. Aburahamu yavuyeyo uko yakavuyeyo ryari isezerano uko yemeranyije n'umugore we agomba kuba yajyayo. Hanavuyeyo asanga umudamu waracyamutegereje, arategereje kureba ko bazagira inyungu y'umwana. Kubwo yari amaze kuba yamwemera ko yagira undi mufasha wa kabiri, kubera ko we yumvaga neza ko ikiri ngombwa gikenewe ahari atagishobora. Ibyo birangiye barakwereka nyuma y'imyaka 14. Hold it steady, Ishmael. Fata neza mwana wanjye Ismaili. Yabyaye umwana bamwita Ismaili. Ismaili uko yajyaga yitoza amasaha yose ngabo yaratsinze. Sara urebonye Ismaili ukuntu abikoze. Oh, my boy. Oh mwana wanjye Ismaili. Oh My boy. mwana wawe. Sara yatangiye kurakara. Burya nawe ukajya kiburira abagenzi. Go with your mother. Ndaje mube mujyanye we na mama wawe turavugana. Go with your mother. We yaragiye kuba yagiye kuganiriza umugore we, abonye umugore adashimijwe nuko avuze ngo umuhungu wanjye. Amaze kubona bimeze bityo bagenzi, hari ikibazo runaka cyatangiye kuvuka mu kirere. Aburahamu ati imyambi yari afite ndetse n'urwubati yari irimo. Arebye hakurya harabo yabonyeyo kandi imvura igiye kuba yagwa. Kubitegereza rimwe arabona asa nkaho atabazi, ariko kuba atabazi ntabwo bivuga burya ngo umuntu utamuzi uramuhohotera. Yakomeje kugenda bakurikira. Harangije babashyitsi. Welcome, Lord. Muri akazi wanjye nibashyara abonye. Please, Ndabasabye join me. muze munyiyungeho. Bring water. Prepare food for our visitors. Umva zana amazi utunganya ibiryo by'abashyitsi bacu. Bring water, prepare food for our visitors. Nazana amazi yarabakiriye ntago abazi. Have you traveled far? Mwari mwagenze urugendo rurerure. A long way. Twaje tuvuye kure cyane. Abraham, Aburahamu, where is your wife? umufasha wawe ari hehe? Baje babaza. In there. Umufasha wanjye Sara ari muhariya. Next year, Mu mwaka ugiye kuza I have a son. umufasha azagira umwana. Ha. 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 Yanze kubyemera. Why do you laugh? Kubera ukiri muraze kurira.
hariya guseka disi afite amarira y'agahinda k'ibyishimo. You did. And when you have a son, numara kugira umwana name him Isaac. uzamwita Isiyaka, Isaac. Laughter. ngo numara kubyara umwana uzamwita Isiyaka, Isaac. Thank you for your hospitality. urakoze kuba twakiriye neza. Can I help you on your way? Where are you going? mwaba muri bamuragana ngo ngire icyo mbafasha ku rugendo. Decide the fate of Sodom. twa tugiye kuba twajya gukemura ikibazo cy'Isodoma. bagiye gukemura ikibazo cy'Isodoma. kandi Sodoma mwibuke neza niho habaga wa mwana mwicwa wa Aburahamu witwa Loti. aho ni Sodoma. Sodoma hari haravuzwe ndetse na Gomora hari haravuzwe bagenzi kubera ibikorwa by'urukozasoni byakorerwaga bitajyaga bishimisha Imana. Sodom has become corrupt, a city of sin. Aburahamu we, Isodoma hamaze kuba hakwangirika, ni umujyi w'abanyabyaha. As a family. ariko hari imiryango. The outcry against Sodom is great. Its sins are very grave. ibyaha byabo ni byinshi cyane, hagomba kurimbuka. You're going to destroy it. ugiye kwangiza Sodoma, City. umujyi wose wa Sodoma. Imana arigiye kwangiza Sodoma, umujyi wose w'Isodoma. You are a just God. uri Imana ikomeye, Destroy the good man. ugiye kwangiza abantu bazima bari mu Isodoma. Please! Help! Aburahamu bagenzi yakomeje kubaza Imana mpamvu yarigiye kwangiza Sodoma. What if there were 50 good people? haramutse habayemo nk'abantu 50 babera, Will they suffer the same fate as the n'abababara mu by'ukuri nk'ababandi babahakanyi barimo. We will test them. turabagerageza. My angels find 50 abamarayika banjye noherejemo nibabonamo abantu 50 babera, at the whole city. Sodoma yose ndayibabarira. Please. ndabasabye They were this way! mumfashe, Help us. mudufashe. 30? habayemo nka 30 si 20, You would not destroy them. Surely. ntabwo abangiza cyangwa abantu 10. mudufashe, Help us. mudufashe mwokagira Imana. turabasabye mudufashe mwokagira Imana. 10 babaye ari 10 in Sodom. beza muri Sodoma, ntabwo wabakiza. God save them. Imana ntiwabakiza. What are you doing? Who are these? urimo urakora iki? abantu ni bande? They need our help. abakeneye ubufasha bwacu. uwo ni Loti wa mwishywa wa Aburahamu. I'll do what I can for you. ndaza kuba nakora icyo nashobora kuri mwebwe. I will save the whole city. nindamuka nsanze harimo abantu babera 10 ndaza kuba nakiza umujyi wose. ariko niba ntabarimo, Sodoma igomba kurimbuka. What's that? ibyo ni ibikira. The door! inyuma bariyo abantu, inyuma bariyo, inyuma bariyo. Give us the strangers! muduhereze abanyamahanga mufite. give us those strangers. They are guests in aba bose ni abashyitsi mu nzu yanjye, ntabwo mwaza kubahohotera gutyo. they are guests in my house. kumbe abashyitsi bigaragara ko abantu bashyitsi bagenzi ni bamwe muri za marayika Imana yavugaga ko bari bagiye muri Sodoma kujya kureba ko hari abera 10 baboneka. ngo niharamuka habonetsemo abantu bonyine bizera Imana 10, Imana ariko babarira umujyi wose. side. mwigire ku ruhande. get beside, mujye ku ruhande mwigire. babara barebye barabitegereza, bareba hejuru mu ijuru. bamaze kureba mu ijuru, bamanura amaso yabo barebana n'abanyabyaha bo b'i Sodoma ndetse na Gomora. kubareba gutya amaso yabo yose yaragiye arangirika. ni abamarayika Imana yari yatumye kugira ngo barebe neza ko muri uyu mujyi wa Sodoma haba hari abantu yenda babera 10 baba barimo, ngo Imana ibabarire umujyi wose. For Abraham's sake, the Lord is saving you. Keep moving. That's it. Aburahamu yavuze ngo Imana irabakijije. mwemuretse gato, mwemuretse gatoya. abari abamarayika b'Imana yari yatumye Sodoma ndetse na Gomora bagiye kureba ko hari abera 10 baba barimo.
barebye hejuru b'abamarayika Imana yoherejeyo Sodoma na Gomora yari mu kangaratete. Abera 10 bonyine bari babuze, kubera ko Imana yabanje kuba yarimbuza bwa mbere isi akayirimbuza amazi inyanja umwuzure. Ubu bwa kabiri isi Imana izayirimbuza umuriro. Niba mujya mwumva ya miriro bita Jahannama, ni abanyabyaha bose buriya ngo bazajya, ariko abizera Imana ntabwo bazarimbuka. You are safe now. We must get away. Mwebwe murakijijwe, tugomba kujya kure hano. Bari guturuka Sodoma ndetse na Gomora. Mukomeze muze kandi ntimuhindukire. Imana ya Aburahamu yababwiye ngo ntimuhindukire, ari Imana ya Aburahamu. Ntihagire n'umureba inyuma. Loti mwishwa wanjye. Aburahamu yabonye Loti mwishwa we yarimo araza n'abamarayika b'Imana. Mana nuhindukira, komeza ugende, don't look back. Umugore bagenzi yanze kumva, agihindukira gutya yareye kure by'Imana yari gukora Sodoma ndetse na Gomora. Lot's wife is turned into a pillar of salt. Umufasha wa Lothi kubera kutubaha ijambo ry'Imana ko bavuze ngo nahindukire, yarahindukiye arangije aragenda ahinduka umunyu. Hanyuma Loti ndetse n'abana be b'abakobwa bagiye ku misozi, ntabwo bongeye kuba bakongera kubonana na Aburahamu ndetse habe na rimwe. Sara yaje kuba yasama. Hameze atera? How is she? Hameze ate umufasha wanjye Sara? Ismaili yararaho, akana karavutse n'umwana w'isezerano. Imana ihimbazwe. Namwe nimuzajya ubona ubyaye jya uvuga ngo Imana ihimbazwe. Ku buryo bari umwana w'isezerano, burya nta mwana batari w'isezerano. Nubona ubyaye mugabo bwo kusengamo simbuzi icyo wizera sinyiza, ariko jya uzamura amaboko uvuga ati Imana ihimbazwe. Ngo abagenzi yarishimye, yishimira ko umufasha we yabyaye umwana ndetse w'isezerano. Umwana Imana yamusezeranyije kumuha kuva ajya gufata urugendo rwa mbere rwo kumva ko yarari kuva hava. Umufasha we Sara yarashaje. Yarishimye bagenzi. Umwana bamuhaye n'izina ngaraza yitwa Isihaka. Isaac. Yitwa Isaac. Uzi ko ari w'isezerano? He is the promised. N'uw'isezerano. Yari umwana w'isezerano. Ibyishimo byari byose kuri bose, ku mpande zombi, ku buryo n'akana na kubwako mu gihe usanga abandi bana bagenzi binjira kuri isi bari kuyinubira, we yarabyishimiye. Ismaili ndetse na mama we bari baraho. Yakomeje bagenzi kurera umwana we Sara, umwana we Isihaka. Kumbe kugira atya arebye hakurya none wa mwana Ishmael. Eat your food, Ishmael. Ibiryo byawe mwana wanjye Ismail. Ismail ngwino. Mwana wanjye uratyaza. Ni byiza kabisa. Harangije arebye hakurya, yeguye amaso areba hakurya. Umugore Sara ntabwo byamushimishije kubona bagenzi Aburahamu ari kumwe n'umwana we mukuru ndetse n'undi mugore. Aburahamu yari umugore, Sara ari we wenyine wamubwiye ngo najye gushaka umudamu. Yaje kureba Sara. Ni ikihe kibazo ufite Sara? Bigaragara kuri ya mwana agiye kuzatwara ibiri ukuri ku mwana wacu.
ubaye icyo wa mudamu To be the first of all our tribe, Abraham. ninde mwana ugomba kuba uwa mbere mu bwoko bwacu Aburahamu Those stars in the heavens. n'uyu mwana imyuka yo mu ijuru yavugiyemo Our son. umwana wacu ujye nawe Or hers. cyangwa umwana we urimo urakeka arinde Abraham. Aburahamu erega You decide. wowe niwe utoranya umwana w'isezerano ninde ugomba guhagarara agahagararira ubwoko bwacu Or let God decide. cyangwa ureka imana yonyine ubwayitoranye uriya n'umwana agenda akubwiye ngo ujye gushaka uyu n'umwana imana yakubwiye kuri uko ndi bubone ubwo uratoranya iki muragiye mureba ubwo abagenzi yatangiye kubura guhitamo abona nta kundi bizagenda Aburahamu yari akeneye ubwoko bwe kandi nanone akaba afite umwana w'isezerano akaba afite n'umwana none yahawe ndetse n'umufasha we yamuhaye undi mufasha kugira ajye kumukuramo umwana uko yabonaga we ko atazigera abyara yari afite icyizere gike kimwumvisha neza ko urubyaro kuri we ikigoranye nk'uko imana yavuze ngo Aburahamu azaba umubyeyi w'amoko atandukanye Be brave. mwana wanjye komeza Aburahamu yabonye nta kundi byagenda afata umwana we Ismail ndetse na mama we that they will survive. ababwira neza ko bagomba gutandukana Hagar and Ishmael into the wilderness. Abigail ndetse na Ismail bagiye ukwabo nuko Aburahamu yatandukanye n'umwana we Ishmael. Ismail mwana wanjye Oh, my boy. ndagukunda humura muhungu wanjye When you grow up, God will bless you with many children. numara gukura imana izaguha imigisha y'abana benshi iryo jambo ryonyine yamubwiye arangije baratandukana ubwoko bukomoka kwa Sumayiri akaba aribwo bwoko nanone bwaje kuvamo imiryango y'abantu bitwaga ngo ni abanyafilistina aya mu bwoko bukomoka kwa Isihaka akaba aribwo bwoko bwaje kuba bwavamo bitwa ngo ni abanyayisiraheli barakwereka nyuma y'imyaka 10 wa mwana Isihaka nawe yaratangiye gukura oh mama Let me make you some breakfast, Isaac. mwana wanjye Isaac reka nyiri icyo ngukorera Abraham has learned that to be chosen by God is a blessing and a test. ngiye Aburahamu yaje kuba yamenya neza ikintu kimwe mu buzima bwe ko gutoranywa n'Imana ari imigisha ndetse ari n'ibigeragezo aho yari yicaye aho ngaho burya ng'Imana igukunda cyane ni imigisha kandi n'ibigeragezo rero mujye mukunda ko Imana ibakunda muri iyo migisha ndetse n'ibyo bigeragezo yari yicaye aho ngaho umwuka mwinshi waramuzi Aburahamu hoya Aburahamu yarahakanye ntago twumvise ngaka Shown you enough faith. mana yanjye ntago nakweretse icyizere cyinshi koko Aburahamu yarahakanye Isaac umwana wanjye ngende mutangamo igitambo nibwo yakavuga icyo Imana imubwiye mwuka w'Imana yaramuzuye mubwira ko Aburahamu agomba kuba yatanga Isaac umwana w'isezerano akamutamba nk'igitambo nanjye uzakura yaje yihuta ntacyo yabwiye umufasha we What's the matter? ni ikihe kibazo afata kuma God wants a sacrifice. Imana ikeneye igitambo My boy, muhungu wanjye come with me. ngwino tujyane ngabo Imana hari ikeneye igitambo God wants a sacrifice Imana ikeneye igitambo Aburahamu nta byishimo na bike yari afite ku mwana we wa mbere yaramaze kuba yamwirukana aho tuvugira aha ngaha yaramaze kugera mu myaka hafi 25 uyu nawe akimutangira kugera mu myaka hafi 12 imiryango y'abantu baturiye isi yagiye itandukana ariko yose yakomokaga kuri Aburahamu
buriya twese turi bene Aburahamu, turi abuzukuru. Nk'uko Imana yabwiye Aburahamu ngo ngiye I'm going to make you God of the nation, father of the whole nation. Ngiye kuba nakugira umubyeyi w'amoko yose, father of the whole nation. Yazamutse gutamba umwana we. Data, Firewood? But where's the lamb? ndakeka twabonye ibiti bihagije, bari babonye inkwi zihagije. Ariko ntago arabwira umwana we. I'll provide a sacrifice, my son. Mwana wanjye tugomba kuba twatanga igitambo. Uko yabwiye umwana we. Did Abraham take a lamb? No, mistress. Wigeze ubabonara? Reka da. Bigeze baza kugura igitambo? Reka da. Kumbe Sara yatangiye guhiga Aburahamu ndetse n'umwana we Isiyaka, Isaac. Bring the wood. Mwana wanjye zana ziriya nkwi. Zana ziriya nkwi. Cyari igeragezo gikomeye cyane kuri we kumva agiye kuba yatamba umwana we, kandi umwana w'isezerano n'uwa mbere yaramaze kuba yamwirukana, akaba yaratandukanye nawe. Ariko byinshi mu byo yaramaze kwiga, imyaka yaramaze ngo yaramaze kwiga neza ko iyi Imana igukunda, iguha imigisha ndetse ikaguha n'ibigeragezo. What are you doing? You're hurting me, Father. Data, urimo urakora iki? Urimo urambabaza. You hurt me, Father. You must trust in God. Mwana wanjye ugomba kwizera mu Mana. Ugomba kwizera mu Mana. Isaka mutangamo igitambo. Ibintu burya birakomera kugira ngo ufate umwana wawe wibyariye umutangamo igitambo, uretse burya ko ari imyizerere mike cyane y'abantu, ukabona umuntu arimo aravuga ati umwana, kandi ukibagirwa ko Imana ariyo yaguhaye wa mwana. Please, Father. Ndagusabye Data, Forgive me. babarira mwana wanjye, Imana niyo yakumpaye, reka yongere ikujyane. Ndagusabye Data, ndagusabye. Yari amaze kubona nta kundi byagenda. Mana. Abraham bagenzi agiye gutamba umwana we Isihaka, Isaac. Yabonye akana k'intama. Ni ukuvuga igitambo yagomba kuba yatamba cyari icy'intama. Mwana wanjye, mwana wanjye. Sara yabonye Aburahamu ndetse n'umwana we. Kubona umwana wa Isaka, dore ngabo Isihaka. Isihaka niyo bivuga Isaac, Isihaka. Yabonye umwana we, akimara kubona umwana we Isaac, ndetse abona n'umugabo we Aburahamu. Ibyishimo biragenda biramutaha. Oh, mwana wa ntago aramenye neza ko umwana aragiye kuba yatangwamo igitambo mu kanya gashize. He will become the father of God's nation. Aburahamu ngo yaje kuba yatsinda nanone icyo kigeragezo. Aburahamu agomba kuzaba umubyeyi w'amoko yose y'Imana yaremye. He will have a son called Jacob. Hanyuma none umwana we nakazaba azagira umwana witwa Yakobo.
akaba ari umwana ugomba kuzagenda akagera Israeli. Descendants as numerous as the stars. Abana ba Aburahamu ngo bagomba kuzaba menshi, bakaba benshi kuruta ubwinshi Israel bw'inyenyeri. far from the promised land. Israeli yari iri kure cyane n'ubutaka buri kure cyane y'ubutaka bwari ubutaka bw'isezerano. Are enslaved. Ariko kugira ngo bazagere byarabagoye kubera ko aho bagomba kunyura banyujwe mu bucakara. Become a distant memory. Aburahamu ngo yaje gusigara ari ibitekerezo kuko we ntabwo yari akiriho. Beasts of burden. Except one. Ariko imiryango yari ihari. Moses. Next time on the Bible. Ikindi gikurikira kuri Bibiliya. I can't refuse. Ntago nabyanga. Fight me! Rwanya. I honor you! You're not one of us. Ntago uri umwe muri twebwe. You were born a slave. Wavutse uri umwana w'umucakara. Out there, Moses. Moses ariwe Musa. The Israelites. Aba banya-Israeli bagomba gukora ubucakara. Your new life, Moses! You are nothing now! Moses ntacyo uri cyo none ahangaha. You are the God of Abraham. Uri Imana ya Aburahamu, ibyo nabikora. Nzarekura abantu bawe. Kuva uri Imana ya Aburahamu. You are the God of Abraham. Wait, please. Who are you? Urinde. My name is Moses. Amazina yanjye nitwa Moses ndi Musa. God has sent me. Imana yari yanyohereje. Why are you here, Moses? Kubera icyo uri hano Moses. People go. Ndashaka abantu banjye Farawo. Farawo ntiyagomba. Barakubeshya ntabwo barekura abantu nta hantu bagenda na Moses. Life. I have been Pharaoh's. I will never be a slave again. Bigaragara ko ngiye kuba nabona ubuzima bwanjye bwihariye. Ntabwo nzongera kuba nawe umucakara habe na rimwe. Izo ni incama zigiye kuba yaza. I will never be a slave again. Go. And Mwana wa Farawo yarapfuye. and take your wretched God with you. Mugende muhigira abaturage muhigane n'Imana yabo. Ngabo. Farawo yarekuye Moses ngo agende, ariko nyuma nayohereza ingabo zo kujya guhiga Moses. Musa. The Egyptians. Abanya-Egiputa bari hano. Egyptians. Abanya-Egiputa baraje. Intumwa Musa ashatse inzira, agomba gushaka inzira agomba kuba yanyuramo. Mana dufashe bantu muco tugende. Bring me Moses. Munzanire Moses. Farawo yarakeneye Moses. Yashinze inkoni mu nyanja bagenzi. Hacikamo inzira. Moses aratambuka. Big production ndacyahari, ndacyaberekana izindi zikurikira. I love you so much.